abaduteze amatwi turabashuhuje twifuriza amahoro n'umugisha tubonera ku mwami imana abamubona na bageni bamaze kubatizwa nk'uko mubibona kuri mwabibonye kuri video ngiye kubashyiriraho bamaze kubatizwa n'amazi menshi hari umubyeyi watizanyijwe n'umwana we afite ibyishimo byinshi ndamubona hano imbere witwa nde ndagizimana yusufu uyu munsi wafashe umwanzuro wo kubatizwa mbese byakujemo bite nuko numvise ko naba ntameze neza abashaka gukorera imana abana n'imana umutima wanjye ugahora gukeye nta kintu cyane ishinga ku mana niyo mpamvu nifuje kubatizwa kandi ndishimye cyane hari ibyantunguye bikomeye cyane mu gihe nabonaga uyu mukobwa uhagaraze iruhande rwawe ariwe mukobwa wawe mubatizwa rimwe ese wabyakiriye ute kubona batizwa n'umwana wawe ubwo nishimye cyane nyine kuvuga umwana twabatijwanyije ari umwana wanjye ubwo nishimye cyane ubwo tugiye gukorera imana tujye twubaha imana murakoze cyane ikomeze kubaha umugisha kandi yere kubatiza ku mazi gusa ubwo ibatishe umwuka wera noneho no mu ijuru tuzabaneyo by'iteka ryose twabatije turi abantu batandatu nk'uko mugenda mubabona harimo uwitwa Willy wowe wakwita aha wo kwitwa Imana Yesu oye uyu mukobwa akitwa uyu bamwita asubije Jean Claude watigwe Alice aha oh mwese uko mwabatijwe uwiteka akomeze kubuzuza umwuka we kandi ku iherezo rya byose muzabone n'ubugingo mu izina rya Yesu Shumuka, duruku.
Amen. We don't suffer, you